murabona nangiye kubereka uburyo boxer iteranwa urona aho bageze ndaje mbereke buri kantu kamwe kamwe uko yari imeze bagitangira urabona iyi ngiyi ni garde-bon urabona uyu nguyu ni umusego cover na amakava debo utu ni kwa tundi bakandagiraho poza pied twakita mu gifaransa iriya ni tanka ni shampoma murabibona moto nuko nguko ibimeze iyo tutarayiteranye murabibona rwose tekinisiye korode tekinisiye korode rwose iyi moto mukanya arayibereka yarangiye muramubona iriya ni sashe ya moto iyi ni moteri murayibona iyi ni moteri rwose izi ni rasoro zi moto boxere ibaribona ni itara iri ni itara rwose rya ikiri kiba cyikarageraho umunyururu nge ndu umunyamakuru ntago nzi kuba ibintu babyita ariko mukandi nza kugera ku umutekinisiye araza kubabwira babyita eh respoke eh inyuma okay engane ariyo bita majante simbizi urayibona rwose mukanya nabemere ko mu kiganiro kizakurikira nzabereka uburyo bateranya boxeri okay twagiye noneho kwa Sirriman murabona bya bintu byose naberekaga buri kintu cyatangiye kuvamo nakibona rwose moto yatangiye kugira isura urayibona iyo bamwita tekinisiye Janvier niwe rwose uteranya ino moto ateranya moto eshanu ku munsi ibintu byose naberekaga atangiye kuvamo kino kintu ashushanyira ndaza kwibereka rwose murabibona hano rwose yageze mu mahembe Janvier icyo nicyo uri gushyiraho akiselerateri ni ukuvuga ngo na kilometaraje ya kebo ya kilometaraje nayo ijyamo aho kuri dashboard nababwiye rwose ko nzabereka moto ya boxeri kuva itangiye kugeza irangiye natangiye mbereka uburyo iba imeze none murabona rwose ahantu tugeze kilometaraje yagezeho taburo yerekana esanse aho igeze kilometero ugenze dore ngibi bamaze kuyishyiraho turakomeje rwose kubereka uburyo moto ya boxer iteranwa urabona rwose ahantu igeze urabona barabo hirya bari kuyiteranya plaque ihari rwose tugutaranyiza moto uwo munsi na plaque ihari ugahita uyibona ubushize nabwo uburyo nzabereka boxer itangira bayikora kugeza irangiye natangiye mbereka uburyo yari imeze none dore hano ahantu igeze uyu ni umukiriya rwose yaje kuyigura turayiteranya na plaque ibiri hano hafi agahita yicyura ku mafaranga make cyane bamwita Leonare moto bayiteranya iminota 30 ari babiri ni abahanga cyane rwose ntahandi wabisanga usibye King Lion babandi bafunga moto zikagenda zijegera kubera nta mashini bagira hano twe duteranyisha imashini bamwita tekinisiye korode ari gushyiraho garde-bon y'imbere iminota 30 rwose moto ibirangiye ugahita uyicyura barabizi nitwe abantu banyine dutanga garanti y'umwaka hano mu Rwanda kandi moto ikibazo cyose igize
kuva uyiguze kuzageza ipfuye ukajugunya nubwo bitazabaho turagukorera maintenance kubuntu uno no murabona mensiye koroda ageze ku mahembe ni kuri aba yafunga mu kiganiro cyashize na chef de garage twabwiye ko tuzabere ku ryo boxer iteranwa none dore twabitangiye rwose ego uyu mwana rwose ngo ni Leo afite courage none uwo moto banza ari witeranyirize iminota 20 ego eh bera ni bipira abantu bakandagiraho rwose none uwo muntu bitareho ku mawa yareba buri ruto kiba ruzana uri bucomeke Ya rewo rwose kuma waya ndebe ndeburya teranye ubuzi negative na positive antu biye cyo nugupfa gucomeka wabyigiye mu bushinwa imyaka 12 ayayayayaya rewo rwose iki kiganiro nande wagisanga usibye kuri murindi official tv cyano nziza cyane iri mu murenge wa ndera ihitinga ikora publicity abantu bagacuruza na ushaka kwamamaza wagana murindi official tv uhamagaye 0785833142 muri comment rwose mba nayishyizemo hano no bageze kuri indicator ariyo biti binyotere binyotere niba ari ikinyarwanda simbizi ako kantu cometse bakita ngo iki subu indicator hey Bakita? Frasher. Frasher. Cyo nagarikinyarwanda. None se amaburoka ari kuri batire. Batire zacu hano mu Rwanda niza mbere. Ashobora kuzatwara ino boxer akoresheje ino batiri imyaka 10 batiri yacu nta kirabo usibye kwa wagacome kongera amakariro bibaye ngombwa ariko ubundi rwose kandi wasanga batiri nk'iyi ngiyi bakunda umuntu ngo aragwa kuri boxer yacu uragukongera ukayitora n'ikirahure n'ikimeneka no dufite umwihariko wa indicator aribyo biti ibinyoteri kirigonda ntacyo cyaba rwose urabibona kirigonda wikubita asuka gitora bantu mukeneye moto mu buryo bwihuse ugana King Lion mu minota 33 tugateranya moto uhahagaze ugahita uyicyura plaque zo na umva wagira ngo twikorera muri police plaque zo tuba tuzifite hafi aho ngaho kandi buri mukiriya plaque yifuza alphabet yifuza leta timo na King Lion rwose yajije gukemura ibibazo by'abantu birababaje kuba uri urubyiruko ufite kategori a ukavuga ngo ubushomeri bwarakwishe kandi hano dukopa moto rewo ni dukopa moto turazikopa upfa kuba ufite kategori a ifite amezi 6 mumaze iminsi mumamagara mumbaza ngo hakenewe iki uyu munsi ndababwira ibintu bikenewe kugira ngo mubone moto icyambere nuko waranyuze muri eto ecole ufite kategori iyo kategori ikaba imaze amezi 6 kubimaze amezi 6 ukaba ufite 20% by'agaciro ka moto wahisemo ubona moto muri King Lion mbese udepoze uwo munsi 33 ugahita utwara moto n'ahandi wabikora mu bantu bakeneye maintenance za moto zabo wahamagara umuntu bita Leo cyangwa ugahamagara umuntu bita Claude niwe muntu rwose ukanika agakanikira amafaranga make kandi akakanika ibintu byiza cyane abandi bize gukanika ku muhanda babyize ku muhanda batoragura ariko umuntu yiswa Claude yabyigiye mu Bushinwa imyaka 10 rwose irashize noneho Leo sinakubwira Leo ni umwana w'umushinwa n'igishinwa arakivuga arakivuga rwose ya ariko moto boxer rwose ni moto nziza cyane mure maze iminota 9 bateranya moto
natangiye mbereka bayihambura ibikoresho byose bihambura babikora mu ikarito none mu minota 9 ndebera motahani igeze ndebera motira rangiye ahubwo iminota 30 mu minota 30 rwose moto since turatwahiranyije na nuwayiguze yitahiye araba yitahiye rwose umva ni mutugane moto zitarashira ubu ngubu moto yandirimba mujya mwumva ngo make make ngo telefone ngo kugiciro nk'icyavo cyo gukiciro nk'ikigo natwe moto tuzifite kugiciro nk'icyavoka kugiciro nk'icyamata King Lion hamagara kuri murindi official TV tugwe ubundi busobanuro wo utabashe kureba ino video yose gusa bishobotse wareba video yose wareba video yose kwe dutanga depanage rwose uyu ni umukozi wa King Lion rwose hari umuntu avuye kudepana ya bamwita Leonare iyi mashini ndabizi ko nta ruganda na rumwe mu Rwanda ruyitunze usibye muri King Lion ifunga iburo ku kigero nyacyo moti kubita umukuku habe no kujegera umva abatipe barakora nk'amarobo neza umva n'uguhinduranya umwe mu mahembu undi nyuma moti igahita irangira mu minota 30 rwose aba basore rwose mutura bayirangije bateranya moto imwe mu minota 30 ari babiri ariko ndahamya yuko iyi moto no uyu munsi wari witeranya minota 20 ubona moto yarangiye hasigaye iki acyo ari gucomeka mawaya urabona ura rwose ni umukiriya uyitegereje yego nabibemereye ko nzabere ku buryo bateranya moto kugeza irangiye uyu munsi rwose ntago nababeshye rwose nurese koro wabangije uko kamene nyine ukogera hanze bakubanza kamene nyine n'uzwanzibire abantu bashaka kwiga guteranya moto nene nababwiye ko nabwo nzabereka uburyo bateranyamo moto ubwo ni ukuvuga ngo rwose muze gukurikirana hano hari icyo ushobora gutoramo hari icyo ushobora kumenyamo ushaka kwiga guteranya moto uzagane abakozi ba King Lion babana bakeneye stage rwose iratangwa cyane stage iratangwa muri King Lion bakugisha uburyo ugomba kwasemburinga moto harya bavuga ngo kwasemburenga asemburinga hano turayigisha rwose yego asemburinga turayigisha rwose hano abantu urubyiruko rwize muri IPRC mwese mugane King Lion tubahe stage tubigishe uburyo wateranyamo moto abantu babiri bateranya moto mu minota 30 ariko nanone ndabona bidasanzwe umukiriya yatuganya tugura ko akeneye moto mu minota 30 sinzi niba bari bishobore bano basore rwose ariko ndabona bari bubikunde mu minota 14 murabona aho moto igeze murindi official rwose ntacyo tutazabazanira tuzabereka hano hari moto nziza tubereka uburyo bateranya moto duteranya moto umukiriya ahari dore ni ingi rwose karite jone nayo niko abantu bashaka karite jone mu minota 10 tukaba tuyibonye aha murabona bageze kuri tanka ariyo bita reservoir igifaransa reservoir kandi moto yagezeho reservoir buri bayarangiye habasigaje kujyamo essence kandi moto yagezemo essence buri bayagiye twagiye rwose
murabibona bageze kuri tanka burya tanka nagatsinga kamwe kamwe konyine kangana gutyo kamanukamo mandono era ne kilometraje igipimo cya esanse ampaye nkawe ntago nari mbizi genzi gufata video gusa ya umva abantu mutari muzi uburyo bateranya moto nkanje uyu munsi murabibona mberetse uburyo urutsinga ruva kuri reservoir rujya muri kilometraje rujya muri taburo harya bahita taburo ki igaragaza uburyo moto ihagaze uburyo esanse ahigeze yego mubonyano kabagafunze rwose Patangiye moto nta suri ifite none dore yatangiye kuzana isura reservoir yagezeho tayare umusego tayari ugezeho umusego ugezeho nababwiye ko moto bayiteranya mu minota 30 murampakanya dore moto irarangiye rwose uyu mukiri yageze hano mukanya none dore mu minota 16 moto igiye kurangira basigaje kwestaraho ibintu byari biri hano byose mureye ibintu bisigaye hasigaye itara murari hasigaye itara muraribere murayabona nubisigaye ibingibi kubishyo ni hasigaye ataburo yerekana essence murabona ni isigaye hasigaye ibingibi murabibona hasigaye plaque ntabashije kubereka neza kubera securite ya nyiri moto murabibona moto yarangiye rwose murabona hano bageze kuri feri rwose feri barayikajije rwose reka nsubire kwa technicien Janvier mbereka hana igejeje we ateranya moto yose mu minota 45 ubwo urumva ko nawe ni umuhanga niba abantu babiri bateranya moto mu minota 30 bakayitanya mu minota 45 nawe ni umuhanga cyane reka nsubire ku mutekinisiye wa mbere nahereyeho murabona Janvier ahageze Janvier nawe yagiye amatara yagezeho Janvier yagiye rwose amatara yagezeho rwose murabibona Janvier wabanza bahereye ku mawaya we amawaya yarangiye arakubitaho tanka aregera isheni neza bite birangira ubona ko nawe Janvier yagiye ari umwe mu minota 45 Janvier yarangije ariko mu kanya ndabasubiza mbereke kuri ba bantu bateranyije moto mu minota 30 ako ndabona iminota 30 uyu munsi tari bugere ntabwo iminota 30 iri bugere rwose murabibona reka mbereke ishusho y'uruganda mureba ziriya moto rwose ziri mu ruganda ndebera aya ni amakarito yose ari hano mu ruganda izi ni moto zateranyijwe rwose murebe uru ni uruganda rurimo moto murabona rwose murabibona uwo ni Janvier rwose murabibona uriya nawe ni umukiriya wa kabiri uje gusaba serivisi yo guteranya moto muramubona nawe rwose araje okay uyu rwose ni tekinisiye Janvier murabona utuntu ari kugenda yiteranyiriza gahoro gahoro rwose yitonze kuko arabizi neza ko mu minota 45 arabasojeye moto rwose okay mureke twongere dusubire kuri aba tekinisiye ba mbere bari guteranya moto bamwe ko minota 30 arabayirangije reka tubasubireho reka tube turetse Janvier ho gatoya twongeye twagaritse murabona ko na retroviseur ya mbere yagezeho
bagiye gushyiraho indicator light. Switch ya light ne bagiye gushyiraho bahita ku bitoni ya left ye birarangiye rwose. Urabibona rwose uburyo hano rwose bateranya moto ni ibintu rwose byoroheye abantu babyize neza panamwe babitoraguye ku muhanda. Buri buro yose abaza hirya atabanje gutekereza nk'uwabitoraguye ku muhanda. Yego. Uriya ni tekinisiye lewo. Agiye kureba buriya kantu kamwe yari yibagiweho. Uramubona rwose. Tayari itara rigiye kugeramo. Abandi batekinisiye ba mbere mu Rwanda bazi guteranya moto neza kandi mu minota mikeya. Hari abandi bateranya moto kumvira jegera ntago hano muri Kingrayo nibibaho. Iyi ni moto boxer inywa litro imwe mu birometero 60. Ubwo urumva ushaka gukora business ya transport wakoresha moto boxer ya King Lion cyane rwose. Twe duteranya moto na karite jaune ihari. Urumva na karite jaune bihari hafi aho ngaho. Okay. Murabibona rwose amawaya ahantu ahurira yose. Ya. Kara gatsinga manuye hasi niko ka na kaferi na ka kilometraje. Okay. Baba andi bagura moto kilometraje akayigendaho iminsi itatu ikaba yapfuye. Twebwe wapi kilometraje akagozi ka kilometraje kacu karakomeye nta kibazo rwose. Kugira ngo kamera ikwandikire abari ubwende bwawe ubwo uba wirukanse utitaye muri taburo. Kilometraje yacu ikora neza cyane. Kilometraje ya King Lion rwose ni nziza ikora neza iraramba. Mukeneye spare part za King Lion rwose zirahari ku bwinshi. Nimugure moto ku bwinshi spare part zirahari. Zirahari ku bwinshi cyane. Va ku giti dore umuntu. King Lion niyo moto yonyine ya mbere mu Rwanda imeze neza cyane. Aha, dore ubwenge rero buri hano. Ubwenge buri hano ngo ni ukuvuga ngo ateranyije positive na positive ni ukuri umuriro wakwaka. Ariko hano ababizi n'intoki zibikorozi ikabyumva. Urabibona rwose ukuntu abiteranya mu buryo bumworoheye. Aha, murabibona rwose. Ba bandi bateranya moto ugasanga ibitsinga birarereta hanze hano ugira ngo moto nta n'urutsinga igira bitewe n'ubuhanga bw'abatekinisiye hano.
insinga zose baraza bakazihuriza hano aha uramubona rwose rewo akubiseho kebo rwose ya yambriyaje muramubona rwose Yanzi Wabutaha nzabereka umuntu waguze moto yimaranye imyaka ibiri wa boxer abaho ubuhamya kandi rwose nzamutungura nzamuvugisha mutunguye ku buryo azababwira uburyo boxer yamubereye umuti yajyaga atwara izindi moto buri cyumweru agahora akoresha amaze imyaka ibiri umva amena amavuta gusa ashyiramo na ka essence essence ashyiramo karambirwa moto yacu ya boxer ijyamo ushyiramo 2024 ikuzura ni tanka nini cyane ugufata 2024 ugabanye 2600 nawe essence igeze urahita ubona litiro zijyamo wavana ukajya rusizi uvuye I Kigali niho mvuga ukagenda rwose ukaruha essence itarashira muri tanka yewe umuntu utunze vewiti no gutunga moto ni byiza cyane kuko moto ni akanyabiziga keza cyane ushobora kuva kuri vewiti ugahita utwara moto ya King Lion kubera ubwiza bwayo tayari nibyo kuvuga ngo insinga zigaragara hanze byahehe twebwe tuzihurizamo hano neza cyane babyarangiye muraza kunyereka urutsinga ruri naho aho naho rwose za nsinga zose mwabonaga muraza kuzikura hehe wape umutekinisiye mwiza cyane aba yazihisha nitwe bantu mu Rwanda duteranya moto umukiriya ahahagaze kandi ntarambirwe twamuhaye intebe baravuga ngo wape ndabona moto yarangiye nicaye naba ntinda nicaye naba ntinda arahagaze kandi ararambirwa mu minota 27 moto rwose reba higeze nababwiye ko mu minota 30 moto ibirangiye igiye iraba yagiye rwose uru rutsinga muri kubona hano ubu ni urutsinga rwa batiri ariko mu kanya narwo ndabereka ko rurabura dufite uburyo tuzesitara ku buryo nta rutsinga ubona hanze rwa moto mu Rwanda nibwo tugurisha moto tugaha umuntu essence imugezi iyo ajya tumuha essence imugezi iyo ajya rwose tumuha essence ashobora gutangiriraho akayigira igishoro tumuha essence ashobora gutangira akagira igishoro mbese iyo uvuye hano muri King Lion ntabwo uri kugura indi essence uragenda ukikorera umunsi wose kuri essence twaguhaye urumva tuguha moto twaguha n'igishoro cya essence umva mugane King Lion kabisa reba za nsinga nababwiraga urebe tekinisiye rewe rwose uburyo agiye kuzihishamo iyi moto wagira ngo nta rutsinga ruyikoze wagira ngo nta rutsinga rubamo reka nongere nsimbukire kwa tekinisiye Janvier uri guteranya moto ari umwe mbere kandi igeze we yambwiye ko ahitanyiza mu minota 45 kandi murabona ko yenda kwirangiza murabona ndagaruka mbere ko za nsinga zarangiye tekinisiye bita Janvier uri guteranya moto wenyine murabona ko ashobora kuba asigaje ipine ry'imbere uyu mutekinisiye nawe ni hatari uyu mutekinisiye ni hatari cyane rwose ni hatari uyu mutekinisiye murabona rwose